Reka tugaruke ku bibera ku isi update, twongere kubabwira amagambo akomeye, amagambo ku bijyanye n'inkuru yacaracaye mu kiganiro twabagejejeho ku gikorwa cyiza kidasanzwe cyakozwe n'umuperezida wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan, aho yafashe umwana wari watawe, arangije afata icyemezo cyo kumurera. Icyo kiganiro muragenda mu biganiro byatambutse kuri uyu muyoboro wacu, mubashe kureba icyo kiganiro. Noneho reka tuze mu ishusho y'ubuhanuzi bukomeye kuri uyu mwana wiswe izina ridasanzwe yitwa ngo Grace Samia Suluhu Hassan, aho perezida wa Tanzania iryo zina yarimuhaye nk'igikorwa cy'urukundo n'ubufasha abashije kuba amugejejeho. Reka rero tuze mu ishusho y'ubuhanuzi, noneho duse nk'aho tugenekereza indi nkuru idasanzwe yaje kubica bigacika mu myaka, mu binyejana byinshi bitambutse, aho mu gihugu cya Egiputa, igihe Abisirayeli bari bari mu bukoroni, haje kuvuka ibibazo bidasanzwe. Noneho igihe uwitwaga Yosefu yari amaze gupfa, noneho ngo Abisirayeli barimo bariyongera cyane ku bwinshi. Noneho umwami wayoboraga igihugu cya Egiputa, haza kwima undi mwami ngo utari uzi Yosefu, utarashakaga kumenya imikorere n'imyitwarire n'Imana yari iri muri Yosefu, aza gutanga itegeko ridasanzwe kuko yabonaga abaturage ba Isirayeli barimo bariyongera ku bwinshi, agira impungenge z'uko abo baturage bashobora kuzazungura igihugu cyiwe, nawe bakamukura ku buyobozi. Arangije agira ishyari, navuga ko akora igikorwa kibi kigayitse, yica, atanga itegeko ryo kwica abana bose b'abahungu bavutse. None reka tubagerereho, tubamenyere iby'ayo makuru, noneho tubihuze n'iyi nkuru, mbabwire ngo uyu mwana wavutse, uyu mwana wari watawe, agiye kuba umwana ukomeye, azaba umwana udasanzwe, kubera yuko urumva Imana imufiteho umugambi ukomeye. Ahangaha mu gice cya kabiri cyo Kuva cyangwa se y'Umukamisiri, hari umutwe w'amagambo uvuga ngo: "Mose aravuka, umukobwa wa Farawo aramurera." Mose yari yavutse abyawe n'umubyeyi witwaga Yokebedi, aza kubyarwa kandi na papa we wamubyaraga witwaga Amuramu. Noneho abo babyeyi, igihe batwitaga uwo mwana, baje gufata ibyemezo bidasanzwe, baravuga ngo: "Nituramutse tubyaye umwana w'umuhungu, nta muntu uzamudukura mu biganza kugira ngo uyu mwana wacu azapfe." Bafata ibyemezo bya gitwari. Ababyeyi batuye ku isi, abadukurikiye kuri uyu muyoboro wacu, reka mbabwire ngo ibyemezo nk'ibi ngibi nibo bantu Imana ikeneye, bafata ibyemezo kabone n'ubwo ijuru n'isi byakiyubika. Imana iba yiteguye gushyigikira bene abo bantu bafite ibyemezo bya gitwari, ibyemezo, ibitekerezo bizima, ibitekerezo bitari ishyari, ibitekerezo bitari nk'ibyo uriya mubyeyi yafashe byo kujugunya umwana. Ariko reka tubanze twumve aba babyeyi barangije, abadukurikiye bari buze kutwandikira, bongere batubwire bitewe n'ibihugu baherereyemo n'isaha nk'iyi ngiyi turimo. Ibihe byo kubyara nabyo ntabwo ari ibintu byoroshye, no kurera ntibyoroshye. Noneho aba babyeyi bafata ibyemezo byo kunamba ku mwana wabo. Bamaze kubyara umwana w'umuhungu, baramuhisha amezi 3. Muri iki gice harabigaragaza yuko amezi 3 yarashize. Amaze gushira, bamaze gucika intege. Ariko ibaze kurera umwana mu mezi 3, uzi ukuntu uruhinja rurira. Ariko ababyeyi babashije kubigeraho kubera ibyemezo bari bafashe bya gitwari no gushyira hamwe. Ibi ngibi imiryango myinshi ijya inanirwa. Noneho ikintu kidasanzwe cyabaye rero ni uko uyu mubyeyi, reka mvuge ngo ibidasanzwe, uyu mubyeyi igihe yacikaga intege, reka mvuge ngo aho imbaraga za muntu zirangiriye n'imbaraga z'Imana zitangirira. Yaje kwigira inama zo kuvuga ngo: "Reka mboha akato." Nindangiza arakaboha. Amaze kukaboha, agahomesha ubushishi, arangije ngo ashyiramo utwenda neza twagombaga gufubika uwo mwana ngo atarwara umusonga. Arangije ajya inama n'umukobwa we witwaga Miriyamu. Barangije baragenda, umwana baramanura ku katete, baragenda bagashyira ku rufunzo aho abayobozi bakomeye bajyaga banyura bagiye, banyuraga bagiye koga, bagiye kwinezeza. Twagereranya nko muri iki gihe cya none ni kuri pisine, ahantu haba hadasanzwe. Uwo mwana aragenda ashyirwa aho ngaho. Noneho igihe umukobwa wa Farawo yamanukaga agiye koga, amakuru atwereka ko. Yaje gutambikishwa no kureba iby'ako kato, apfunduye asanga harimo umwana w'umuhungu. Aravuga ati: "Uyu mwana w'umuhungu," dore ko uwo mwana w'umuhungu mushiki we yari bugufi bwahakurikirana ngo amenye amaherezo y'uwo mwana. Arangije mushiki we nawe barahageze, abwira umukobwa wa Farawo ngo najya kukurebera umuntu umurera. Umukobwa wa Farawo nawe ntabwo yatindijemo, yaramwemereye, aramubwira ati: "Genda ushakire umuntu umurera." Urumva urwo rugo rwari rugiye kubaho ubuzima bwari bugiye guhindurwa amateka kubera gufata ibyemezo bidasanzwe, atari ibyemezo bimeze nk'iby'uyu mubyeyi wajugunye uno mwana. Iyo agenda akaba nawe ari bugufi, byibuze agasaba ati: "Reka uyu mwana mbashe kumurera," akabikurikirana atari ukumujugunya. Ntabwo bari bamujugunye, bagombaga kumukurikirana isaha ku isaha, umunota ku munota. Noneho ibyaje kurangira nk'uko perezida wa Tanzania yaje kuba yahindura, akita uwo mwana izina, akamwita Grace Samia Suluhu Hassan. Rero n'uyu mukobwa wa Farawo amaze gushyikirizwa umwana nyuma y'imyaka 12 kugira ngo atangire, yamubatije izina ridasanzwe rigaragaza ngo ko yamutoye ku rufunzo, amwita izina Mose, bigaragaza ko yamukuye ku mazi, ariho yamutoraguye. Uyu mwana niwe waje kuvamo umwana udasanzwe, biza kurangira abatuye Abisirayeli, abakura mu bubata bwo muri Egiputa, kubera yuko Uwiteka yaramufiteho umugambi. Reka rero mvuge muri ya mvugo ya gihanuzi, mvuge ngo: "Nyamuneka, nyamuneka, umwana wanzwe niwubaho." Rero n'iki gikorwa perezida wa Tanzania yakoze, uyu mwana igihe nikigera bigasohora, muzamenya yuko ukuri kwatambutse neza. Reka mbabwire ngo uyu mwana azabamo umwana udasanzwe. Ndetse reka mvuge ko tumwaturiyeho umugisha, tumwaturiyeho amavuta, tumwaturiyeho kuzaba intwari ya Afurika, kuzaba umwana udasanzwe, agakora ibikorwa bidasanzwe, kubera yuko Uwiteka amufiteho umugambi. Rero reka mbabwire ngo niba twabanye ku kiganiro kugeza kuri uyu munota, reka tukubwire ngo wibuke gukanda kuri subscribe, ndetse wibuke gukanda no ku nzogera, kugira ngo urushinge rwawe rujye ruhora kuri uyu murongo, ibiganiro bikugereho ku gihe. Reka nsoze mvuga ngo ni ukuri turabakunda kandi mwakoze kubana natwe. Ibitekerezo byanyu n'inyunganizi turabikeneye. Sawa sawa, Uwiteka abaha umugisha.